Lieutenant Colonel James Mwesigye urukuraba RDC umucyange cyaburenge bwizobo bwa nyuma yo kutayira umwanya ugu oguriko muri Nyabugando inshenye ruborogoto gutuyirehe mihondano ubwo abatura bari kufana mutahi wabo Eric Tindugwa bari kugira ngo akibita kariye gombora betu nawe nagira ngo itaka nerye kandi ayinene cyapa cyariyo namwe kumakura patrol mu majumu kasanga abantu abarimo mareba burizo ntete kora mu horetana nahunga naza kampani naza kwetera induru ikayange riyo nevaho batema barwo mwitaka rero bakuferi icyaperiyo hitazisha barumba nerindi barumba bazumuka batema kwitu zamize tuzangiza mazero rutakwi ubato bukaranga tini batene mutiyona yona bagiheza munyebuza shi itaka hona kuri yari ryabo mukanibe sise tubareke miti bakije bakayitemera ubona kurwari Chairman w'Ishwekeki nagira ngo mukuru w'entebe yakashatu seguya nomanyirwe nkacota bayi bakagambira abantu okorwa mu district zona na Rwanda babureki itakeri babagira ngo barabagabira abantu nukwe kutandika kutema buri kintu ecyabire kiri mu itakeri cyari kugira ngo habire hararire no kubarukaho okusheshesha gama security yayamba osi okutaka garakaga kuri apo police station ataha na polisi mbere cyo nyenda kukibasibura ubwo mwanya uko babugamba ishetinde uko kuyaguzire hariho kuyashangire n'kurengamo hariho na n'abantu abatwira ni nyenda ishu mugetegereze giye mumanye ekindi takagiro ko yona nyenda kubashaba mu kabebembezi twabantu handoringe mu ya government tutatamu ebyetengo byitu nk'abantu ambeno corruption iri mu ihanga y'amuzeyi y'amuzeyi bitumanye enshobezi yo mu ihanga ya president office y'ine ko enshobe etari mukamayi aho kontu mu harport aho kontu mugambira kandi no muntu munje wali mwozere numureba nasorobinga kandi tayinibuze bwanyuma y'urukiko rugirwemo abantu bakekwa ababire nibebembera uvuyo bubashoborira abantu ngo kibabire no bakora kigwire akakutibaza kushanga bakama bito kubatugisa n'enkuratara y'amataka egomborera na seru tibyini itakanirya district amen mukama hodese witaka noha district so hati itwe kabantu twashanga tubire tozitaka nerya government kungaka student wa government richi na kawo namwenu ubundi ebyakwabire babyoshobe ndakwashaba ba officers mutsatsa rabo kuba ukwiba amatakaro manya kukaturaho nagirogoba kare kunkanyo wonayebe eshitubire turumu nico kugaruka muticho murinde district niyo nkamaye yitaka bize district ebene yahoza noha itwe no kutozesa tira itwizira hona RDC wisingiro hamwe na Lieutenant Colonel Mwesigye bagambira abantu aba ngo buri umwe kwata umuhanda garuca hiya rugire district ni yeraho zitakariyayo uza kuyija twenda kuregisteringa abantu abaryaha batuje ngo hari abantu abaruga Rwanda hari abarugire ntungamo hari abarugire kahe mwena muryaha nambara kutwakuza kwetorora je no kwecunduza je mwena bari kutere nduruti muri batuze ba bacyoto bayi baba bayire bayizire kwiba batenga kantu kona mboni tenizo twatuze ko habura ngo babaye no buhame bayire bone cyapana kibasa kushazuboma babaye no buhame bo kugira ngo tindwa kayibita kiri niri ya government district ya Isingiro local government etware tindwa mukoti gasha kwa Ruth Nwamanya